kwidagadura usanga bamwe bagenda batera amasari kandi ntabwo aba ari ngombwa bifite inzu zabo byaba ari byiza n'abandi bage babura ubufasha ubufasha bwo kuba wateza imbere impano yawe impano yawe mbese nk'uwabonye akazi ntabwo wakwifuza no kuva mu nkambi kandi umuhanga ukabonye byaba byarushaho kuba byiza mbese ubona iherezo ry'ino nkambi ari irihe bitewe n'ubuzima bugoranye bumwe no nkambi ubona iherezo ryari noneho ukareba ukuntu bajya hari mu mpano zabo mu mashyirahamwe hari udushyirahamwe ababyeyi babona udushyirahamwe sasa bakajya biguza noneho bakwiguza bafatayo umuvuzi babasha kuba bakwishyura kandi mu rugo saza mu mazina yawe ukita ni akaba utuye mu nkambi ya Kigali kajisisi baje twanyuza senate mbere na mbere ndashaka kubaza hano mu nkambi ya Kiziba ubuzima ubona gute ubuzima kabisa buragoranye kuko urebye kukayumviza yabisa ubundi niyo twari tuziho byinshi noneho ukareba ukuntu bajya hari mu mpano zabo mu mashyirahamwe hari udushyirahamwe ababyeyi babona udushyirahamwe sasa bakajya biguza noneho bakwiguza bafatayo umuvuzi babasha kuba bakwishyura kandi mu rugo wenda ntibanahashye icyo ni ikibazo kabisa gikomeye kandi umuvuza kuko naho hari igihe uba uteganyije kabisa muri bafata umuvuza neza hagakweto cyangwa agapantaro sasa ugasanga mu bushyirahamwe wenda arigujije kugira ngo iryo joro mutaburara noneho yafata y'umuviza bikaba ngombwa ko yishyura noneho amafaranga akaba abantu mukeya si ikibazo cya y'umuviza kirakomeye cyane abantu dusayidira bakatwongera ka y'umuviza kuvuga ngo ikibazo cya mbere mu nkambi ikibazo cy'ubuzima cy'imirire kabisa imirire iragoranye kuyibona kuvuga ngo ni ukurya gusa nk'uri kwikiza ntabwo ni ukwigana abandi ngo uri kurya ikibazo cy'imirire kiragoye kabisa ikibazo cy'imirire ni wese nta bindi bibazo ubona bihangayikishije ikibazo cy'imiturire noneho noneho muri kumva ko muri ino minsi hari kuza ibyorezo bikaze nka korona virusi ubwo tuvuge ko dore imiturire amazu arafatanye amazu aregeranye byose murasangiye ntabwo bavuga ngo birinda gutya na gutya ntabwo byavamo kabisa kuko ikintu aragutira umukobwa uzagutira iki ngiki yagutira iki ntabwo uzi wenda sangire no kujya kuri toilet yes murasangira amatuwarete icyaba cyiza ni ukutureba kabisa amazu ikibazo cy'imiturire nicyo gikomeye nacyo kirakomeye ariko si cyane nk'ikimirire ariko ikibazo cy'imiturire nacyo kiri mu bibazo byugarije inkambi kuko icyo cyorezo kigeze mu nkambi kabisa cyaza kiri kukukumba abantu kuko baregeranye cyane ntabwo bavuga ngo ndagenda muri metero inzu zirafatanye nazo ntizirimo metero ngo muragendera muri metero icyo ni ikibazo gikomeye kuvuga ngo ikibazo cy'imiturire nicyo gishobora kwafata impunzi cyazitera imibereho mibi nko kurwara indwara zitandukanye nabyo birimo kabisa cyabatera indwara zitandukanye no gutura begeranye byatera indwara zituruka ku mirire mibi nk'umwanda byose na za diyare n'ibindi ndetse n'ibyorezo nk'ibi bya koronavirusi byateye biba bigomba kuwagwa mu rugo rwawe ntuzemo bumva ni ikibazo gikomeye ikibazo gikomeye kuko umuntu ahura no kutuha leta abapeti noneho bagenda bakituma hejuru noneho ntabwo ngo bihera wandura amadiyare bibaye byiza nta mbese imiturire byiza abona ubufasha tukaba twatura neza imiturire kabisa ni ikibazo gikomeye kuko amatuwarete mubifatanyije n'abantu bagera nko muri batatu abapeti n'abo abana bato nta nubwo bazi kwituma n'abo muri tuwarete bagiye guhita bagenda bakituma ku ruhande naho ngaho indwara zihenze wambwiye ngo n'umwambwiye ngo harimo ikibazo cyiza cyo kwidagadura ahantu kwidagadura nibyo yesi kwidagadura kirahari ikibazo kabisa kuko amasare ntabwo nta masare ahari yo kuvuga ngo turajya kwidagaduriraho ahantu mu kibuga yesi biba bitewe n'ukuntu impano zanyu hari abafite impano zo kugira yesi zirapfukirana kubera ko badafite aho zigaragara kabisa babonye ahantu tutu bazizamurira byaba byiza kurushaho nk'urugero rw'impano buriya impano yo kuririmba kabisa hano mu nkambi dufite abantu
babahanzi bafite benshi bafite tara bafite tara kabisa yo kuririmba hari bafite tara yo gukina hari bafite amatara menshi amatara menshi atandukanye kabisa ntabwo babona hano bayerekanira babashe kuba bazamukana amasara hari n'amasara ni makeya kandi ntabwo atuma babayidagadura mu kurisanzwe amasara ntayo kabisa no ku mikino biba bigoranye kuba babona abantu ukinira buri gihe nko kuba kiriya kibuga kote ntabwo kiba kimeze neza ntabwo kimeze neza cyane kuko hari kiriya kibuga kinyameze nabi n'amabuye kabisa kuko ushobora no gukina abantu gutega gatoya wanakomereza kiriya kibuga kimeze nabi cyane dufite ahantu ho kwidagadura ubundi naho ntaho kabisa none se ikibazo cy'ubuvuzi cy'umuntu kimeze neza ku buryo cyo bavuga ngo ubuvuzi nabwo ni bwiza ubuvuzi si nkunda kurwaragurika kandi ngo ndamenya cyane ibyo mu bitaro ariko nkurikije ukuntu abantu babivuga bavuga ko ubuvuzi ntabwo buhagije abadokta sinzi mbese ukuntu wabivuga ubuvuzi ngo ntabwo buhagije cyane mu nkambi bafite ibibazo bikomeye cyane bivuga ngo ujya kwivuza nk'inzoka bakagahinira n'iby'inzoka by'umutwe ugasanga ugiye kwivuza indwara bahise bakubitaho ugiye kwivuza ibicurane baguha iby'intozi by'umuriro nicyo kibazo kirakomeza ugasanga iyo miti baguha bwose ikongereye izindi ndwara ahubwo zitari ufite bigatuma urwara indwara zikakubana nyinshi byose ni ukubera nyine ubushobozi budahagije mu nkambi nuko yaba bamenye n'abakuriye inkambi bisaba kumva ibibazo by'inkambi bakagerageza kudufasha kutwongera ubufashaabaterankunga bo muri asere hirya no hino ku isi bagerageza gutabara kuko ubuzima ntabwo bameze neza mbese urabona ubuzima inkambi bimeze nabi ntabwo bigenda neza ubona ko hari icyizere ko ubuzima bwazahinduka ubuzima cyakoze uko iminsi igenda yicuma nk'uko twafataga kera mu madepo urabona twagiye tuzamuka nubwo bagiye batuzamurira nyine twafataga ibishyimbo tugafata impungure bikaba ngombwa ko tutajya kubigura nyine ibyo bishyimbo noneho kigoye imyidagaduro n'ibindi bintu byinshi bijyanye na emuvuzi emuvuzi ni nk'iya muri rusange ni ugushyira mu dushyirahamwe kugira ngo tujye dushyirahamwe wa mubwira nko kudufasha ka emuviza ugomba gukuraho 1,000,000 mwifatanyije nk'abantu 10 bikaba byiza ariko biba binagoye tu abiga ubuzima buri tariki rero uburyo bwo kwidagadura mu nkambi nk'urubyiruko mwidagadura gute kwidagadura usanga bamwe bagenda batera amasare kandi ntabwo aba ari ngombwa bifitiye inzu zabo byaba ari byiza n'abandi bage babura ubufasha ubufasha bwo kuba wateza imbere impano yawe mbese nk'uwawe impano yawe ni iyihe ni iyo kuririmba kuririmba ni we musani wemera se ufatira icyitegererezo Safi Madiba mu Rwanda ho hanze hanze ntabwo Safi Madiba niwe wari umudu wawe none se urabona hakorwa iki kugira ngo imibereho y'abanyekandi irusheho kumera neza hano mu Rwanda cyaba cyiza hiyongeye agafaranga byaba byiza kurushaho ushaka kurenga imibereho kugira ngo umuntu uzane ubuzima bw'ubuzima burusheho kumera neza ariko n'ubufasha bundi buturutse ahandi hantu kabisa nabwo waba ukeneye ubufasha bati no ku ba donazi batandukanye kugira ngo babe bafashe intego kadufashe kabisa nonese mu buzima busanzwe ubundi uretse icyo kibazo cyo kuba cy'imirire n'ubundi buzima ubundi hari ibindi bibazo umuntu aje mu nkambi ibibazo byaba ari byinshi ariko kinabike hari ibyapfa gukemuka ariko si cyane n'ibihe bindi nyine mufite bitari biriya by'imirire cya mbere nakubwiye kwidagadura ni ikintu kigoye cyane kandi iki kiba gifite no kubona agafaranga biba bigoye cyane ikibazo cy'imiturire si cyo ntabwo ari ikibazo nacyo ni ikibazo ahubwo gikomeye cyane ni ikibazo nawe gute ikibazo cy'imiturire buryo wabonye ni ikibazo umuntu ushaka kugufasha wenda ngo wamwereke gutya ikibazo wamwereke ugitewe nta dufite rego tuzuduto kandi tuba dukeneye guhomwa tuba dukeneye guhomwa twegeranye gutya ubona ari ikibazo gikomeye ni ikibazo gikomeye ni uko ubona abarebwa tuvuga ngo iyi miturire imeze gutya ishobora guteza nk'indwara ubona ibintu byose umuntu bisangira ibiki n'ibiki uvuga ngo ntabwo biba bigoye cyane biba bigoye cyane buriya nka korona turimba korona virusi ni ubuvuga
iyo musigize mu nkambi cyaba ari ikibazo ariko kubera imiturire tuba ducicikanyije igezemo byaba ari ikibazo uretse ibyozi cy'imibumbi cy'imibereho ikibazo cyo kutidagadura nta kindi kibazo ikibazo nk'abantu badufasha cyane batuzamurira impano bazamurira impano bakadufasha iyo mpano y'ubuhanzi bakayizamura bakadufasha kabisa ikindi kibazo cy'imibereho bakakizamura babongeraho mu viza babagira ihuza kugira ngo byose biba bigize biba bigiye bitera imibereho mibi y'impunzi imibereho mibi kabisa kubona udufaranga yaga bigoye kubona agapantaro ni ukurengera ibikoresho kandi ni ukuvuga ngo no kubona n'agapantaro ko kwambara aba ari ikibazo kuvuga ngo ni kwa gutegera ku mubyeyi yaba asaguje ahangaha abarwayi udumbi turindwi cyangwa muzungu agatombora ubwo isitiri ukazikorera kuri radiyo yo gutomora muri depo abenshi ariko iyo haje utwo dufaranga duke na duke uguramo agapantaro keza umunsi wose ujya ubona ni ubuzima bwo mu nkambi jya ubona iherezo ryabo yari uririmba sinzi kabisa ariko kubera imana bizashoboka nyine bizashoboka umunsi ujya ugerageza kuba watekereza kuzasubira muri kongo nubwo utanahaza gusubirayo bishobora gushoboka cyangwa ntibishoboke kubera umutekano mu kirimo igihugu n'ibindi bibazo bitandukanye kuva mu gihugu urimo aba ari ikibazo gikomeye ariko usibye ibyo bibazo n'ibindi bindi wenda ubuzima bwagendaga ubuzima bwo burakomeza kubera imana ariko ibibazo ntabwo bibura ibibazo ntabwo byabura mu buzima mbese iyo mpano yawe y'ubuhanzi uramwijeho ni umusapoti wagutera inkunga wumvira ko wabigera kure ejya ntabwo namushima kazi wita nyine ko iyo mpano yakugeza kure yangeza kure kuko niyo mpano yanjye mbese waba ufite nk'indirimbo zimwe n'imwe uri umusaza irindwi kandi buriya zigomba kuzakorwa neza aha musaza amazina yawe ukwita nde anshatishime simeho ntabwo utuye mu nkambi na hehe mu nkambi ya kiziba mu kiziba nyine karitsiye gatatu viraje kabiri inzu ya 58 hambere na mbere ikibazo cyangwa kubaza ubuzima bwo mu nkambi ubona gute nk'umuntu wavukiye hano mu nkambi ubuzima ubona gute bitewe n'uko mbubona ubuzima tuba tubayemo mu nkambi sinavuga ngo ni bwiza cyangwa ngo ni bubi mbese tuba turi hagati cyane ariko amahirwe menshi ni uko ataba ari bwiza cyane ntabwo ari bwiza mu yihe mpamvu mu yihe nzira noneho iyo mpamvu igaragaza ko ubuzima atari bwiza mu nkambi bitewe n'ibintu bigenda nyine biva mu nkambi niho uvuga ati ntabwo ari bwiza nk'ukuntu ikibazo cy'indyo cy'imyambaro byinshi cyane nyine usanga atari byiza ntabwo atari byiza nyine ikibazo cy'ibiryo gute nyine ari ikibazo gute ari ikibazo cy'ibiryo bidahagije ni gute nyine usanga ahangaha bafatira ku matariki iyo bafashe usanga bajya kugera ku yindi tariki ibiryo byashize baragiye gufata amadeni ariko bimeze neza bikaba byakwafite ubuzima bw'abanyenkambi nonese hari ikindi kibazo ubona cyugarije nkambi uretse iki cy'imirire ni byinshi ikibazo cy'imyidagaduro akenshi hano mu nkambi hari abana baba bafite impano nyinshi cyane ugasanga ntawe kuzigaragariza bafite mbese ikibazo cy'ubuzima cyo ikibazo cy'ubuzima cyo kibona gute ubuzima bw'abanyenkambi ni ubuzima buzira umuze cyangwa ubona ari ubuzima buramba ntabwo buzira umuze muri iyo mpamvu none usanga bugoranye cyane ku buryo cyumva ko nawe babukurambira iyo ugize amahirwe ubona jobu nyine ukaba uhunze nawe ubundi ahantu cyangwa ukajya mu mahanga jobu ukaba urabuhunze maze ubonye jobu ubundi hano muri bavuga ko nka jobu y'amafaranga yawe wavuga ngo ubuzima wawufatishije neza niyo mafaranga wahinga ubwete ubuzima ndagufatishije mu nkambi ubona ari nkangaha aya ari yo yose burya akazi kaguhemba nyine gapfa kuguhemba naho ubundi kwicara ahangaha ntakiri gukora ntakiri ngo akazi kabi kaguhesha keza rero uravuga ngo uramutse ubonye akazi
umwami nta n'ubwana akifuza no kuyivuna uramutse ubonye akazi ntabwo akifuza no kuva mu mwami kandi umwami ukabonye byaba byarushaho kuba byiza ese ubona iherezo ry'ino ntambi ari irihe bitewe n'ubuzima bugoranye bumwe n'ntambi ubona iherezo ryayo ari irihe ntiwamenya ni ukujya ibintu nyine tubigenza uko ubonye ibyo kuyikora nta kundi mbese ikibazo aha ngaha nta no kubona akazi wabigoranye kubera ko nyine uri impunzi ntabwo uri umunyarwanda kubona akazi bisaba kuba ufite irangamuntu kandi ntabwo wajya gupfa gufata irangamuntu ntabwo wayifata utari umunyarwanda ni ukuvuga ngo n'akarangamuntu ariko karemerwa na kuba wagakoreraho akazi karemerwa ariko kenshi usanga nyine bigoranye uhembwa nk'umuntu ntabwo ahembwa nk'umunyarwanda ntabwo ahembwa nk'umwenegihugu uhembwa icyo ubwo ni ikibazo nyine cyakwafata nk'inkambi kuko niwo nyine ako kazi ntabwo ubona amafaranga ahagije ku buryo wakwikemura ibibazo bitandukanye nawe se ufite impano bavugaga ngo ntabwo mu nkambi ngo ntabwo impano zitezwe imbere ufite nk'iyo impano ku buryo ubonye nk'umusapota ugutera inkunga ni nk'iyo impano ufite impano yo kuririmba uririmbe iyo njyana arandi aho ngo urahogoza ndahogoza cyane ese ni uwuhe muhanzi ufatiraho icyitegererezo muri iyo kariyeri yawe njyewe ni Diamond Platnumz na Harmonize ni babiri ni uko nyine nubwo hari imba Afropop ariko nyine mbafatira ni nka wari Olmodoale none se ubona intego zawe inzozi zawe uzazikabya uzagera ku ntego zawe navuga ngo nzazikabya byose ni Imana ikibazo ni ikibazo cy'uko nta bapromota tuba dufite nyine uri no mu buhunzi byose dukora turabyikorera tukirwana ariko tubonye nk'aba promota byarushaho kuba byiza cyane aho ni ko promota bateza batera intuza impano zanyu imbere mukabasha kuba mwazigaragaza hirya no hino ku buryo ki mwabona nk'ababafasha mbese utegeza ko iyo impano yawe ari cyo azakugezaho mu buzima bwawe bw'imbere yakingezaho nk'iki yose ubona azakugezaho kinyungu byinshi cyane kubona amafaranga kubona